Icyakora hari abagerayo ahubwo gereza zikaba arizo zibatinya. Ubyumve neza ko akangaranye none ibaza umuntu wagiye gushushanya no mu mboni y'amaso. Bivuga ko yasamanyije ku ngufu abagore bagera kuri 52 ndetse bamwe yarangiza akabakata imyanya yabo y'ibanga. Uyu bivuga ko ashobora kuba yarisha abantu 56. Aba bantu ni benshi cyane ku muntu utari mu ntambara. Uyu ni umugore. Uyu bavuga ko arenze no kuba inyamaswa. Yafashwe amaze kwica abagore bakaba mu 130. Iyi si dutuye usanga ari ahantu habi cyane, aho usanga ari abantu badashaka kubana n'abana amahoro. Usanga umuntu yica abantu umunsi ku wundi akangiza iby'abandi, ku buryo ahinduka ikibazo mu karubanda. Icyakora hari igihe amategeko bafata mu biganza maze bakajya kuryozwa ibyo bakoze. Muri gereza ubusanzwe aba ari ahantu hatinyitse. Ahanini ikikujyanyeyo ndetse n'imiterere n'imibereho yayo ituma haba ahantu habi cyane. Ntawe udatinya gereza. Icyakora hari abagerayo ahubwo gereza zikaba arizo zibatinya. Bitewe n'uburyo bameze, bitewe n'imyitwarire yabo, aho usanga mu maso yabo byonyine kubareba nawe wigirira ubwoba. Uko bavuga, uko bagenda, yewe n'ibihagararo byabo kubareba nawe ukikanga. Njye rero ngiye kubabwira abantu bakangaranye kandi batinyitse muri gereza, aho gereza nazo zibatinya. Ibihugu bya Leta nabyo zirabatinya. Ni abantu bashyize kuri misiyo, utakibeshya kuba bajyanyeyo. Ese niye mpamvu Leta ibatinya? Byose nibyo tugiye kureba muri iki kiganiro. Muri ibyo byose rero niba ari ubwa mbere wisanze ku nimero wacu Wakanda official, kora subscribe, fungura inzogera ubundi tubane. Ngiye tugiye kubana, nyita DJ Wakanda famous. Ikaze. Ku mwanya wa mbere tuhasanga Iberman. Uyu mugabo ubusanzwe yitwa Justin Banman, yakatiwe gufunga imyaka 20 muri gereza ahamijwe icyaha cyo kwica arashe umupolisi mu mujyi wa Alaska muri Amerika. Icyo gihe byemejwe ko yakoze iki cyaha yanywe ibiyobyabwenge bikaze bya heroin, byari byaramugize imbata. No kumureba uyu yaratinyitse cyane ko hanini bitewe n'ibintu yishushanyijeho umubiri wose ari byo bimugira umuntu ukangaranye. Ubyumve neza ko akangaranye none ibaza umuntu wagiye gushushanya no mu mboni y'amaso. Imboni y'amaso neza nawe harimo tatuwaje. Bitewe n'uburyo yakoze ikidasanzwe gishanya mu mboni y'amaso, niyo mpamvu bamwise Iberman. Uyu arakangaranye cyane, byonyine no kumureba wahita wibwiriza ubundi ukiruka. Ku mwanya wa kabiri ni Irebere. Ubusanzwe yitwa Andrea Romanovich, yamenyekanye cyane kubera ukuntu yari umwicanyi ruharwa, serial killer, akaba akomoka mu Burusiya. Yahimbwe Butcher of Rostov, umubazi wa Rostov. Uyu uretse kwica abantu bivuga ko yasamanyije ku ngufu abagore bagera kuri 52 ndetse bamwe yarangiza akabakata imyanya yabo y'ibanga. Uyu bivuga ko ashobora kuba yarisha abantu 56. Aba bantu ni benshi cyane ku muntu utari mu ntambara. Ndetse akaba ari umwe mu mfungwa zikaze hano ku isi. Ku mwanya wa gatatu ni Alien Warners. Uyu ni umugore. Uyu bavuga ko arenze no kuba inyamaswa, kuko uyu yafunzwe hamijwe no kugira uruhare mu bwicanyi bwahitanye abagabo bagera kuri 7 hagati y'1989 n'1990. Uyu buri gihe yahoraga ashinja buri mugabo bakundanye ko yamufashe ku ngufu, bityo agahita anamurasa, nuko yahitanye abagabo bagera kuri 7. Yaje gufatwa arafungwa ndetse aza gukatirwa n'igihano cy'urupfu cyaje no gushyirwa mu bikorwa hifashishijwe urushinge. Ku mwanya wa kane ni John Wayne Gacy. Uyu mugabo waje no gukina muri filime yasohotse muri 2017. Ubusanzwe atangiye akora imikino yo gushimisha abana ku muhanda, ariko amafaranga avuyemo akayafashisha abababaye. Nubwo abana bamukundaga cyane, ariko inyuma y'imyenda yambaraga ashimisha abana yabaga ari mu undi mugabo mubi cyane umunyabyaha. Kugira ngo wumve icyatumye aba umuntu utinyitse nuko wamenya ko yahamijwe ibyaha byo gufata ku ngufu ndetse no gukorera abantu iyicarubozo. Uyu yahamwe n'icyaha cyo kwica abantu 33. Abari biganjemo yari abana ndetse n'abasore bakiri bato hagati y'1972 n'1978. Yakatiwe igihano cy'urupfu ndetse nawe yaje kwicishwa urushinge mu 1994. Ku mwanya wa gatanu ni Rodney Alcala. Uyu mugabo yari mubi cyane kuko yakundaga cyane abagore. Yabanje no kubatereta cyane ku buryo bamwiyumvagamo ndetse bakamukunda. Iyo umugore yamaraga kumukunda cyane yahitaga amwica, aho bidahagije yamara kumwica akamufotora ndetse n'amafoto yakashyira hanze. Yafashwe amaze kwica abagore bakaba mu 130.
ndetse aza no gukatirwa igihano cy'urupfu mu 1980. Gusa kandi aba bakunzwe kwitwa aba serial killer, ni abicanyi babandi baruharwa, ariko nimvuga ruharwa wumve ko ari babandi baruharwa kuko bo biba biri mu maraso. Serial killer, indwara mbi cyane.